Ese man Simi, ko twaburanye byagenze bite? Eh? Ko twaburanye? Ase G, duhoranye gute? Uri mama wanjye? Nyoko wawe se niwe muhorana buri gihe? Nyoko G, iyi nigga nayivuna ufite n'ikiburi. Ariko nta kintu mwantwara mwana njyewe, ariko se sha nta kintu. Nakurobora njyewe. Nta kintu mwantwara musaza. Barakorobora nyamara. Reka reka, nta. Mana, nimurebe ibintu nkora uriya mupira, nimureba, nimureba, nimureba ibintu nkora. We nta nubwo bazi no kukudiha, ubundi wajya ufungura umunwa wawe. Reba, reka mbabwire njyewe, si urebe ukuntu muba mwamboneranye. Reba nk'iki cy'urusatsi rubi, wagira ngo ni mayibobo. Iki se cyo n'ubu bwanwa bwacyo ubundi cyazagiye wabuze icyo wabuze ukuntu bakogosha. Ntabwo papa. Uzambwire nzane cyangwa nzane akayuyuzo. Ubizi no kuguhoma. Reka mbihorere, reka niyicarire, reka niyicarire. Oh, data we, abaginga baramboneranye. Ase ubundi ubu ngubu bamboneranye bate kandi ndeba ndi n'akajeya? Nibananinya ziriya mbwa gusa, ariko sha ntacyo, nta kundi nyine ntabiba, ariko hari igihe nzajya. Jesus is Lord. Azabere byihore, byihore, ariko cya kindi cyo ngo ni Ariko wabuze ngo iki? Bafite urusatsi nk'urwo. Nyakubahwa.